Bene data bakundwa, tugeze ku isaha yacu ya mu gitondo, isaha tuzajya tuganiriraho ubumuntu buhesha ubugingo. Iki ni ikiganiro kirambuye kizakorwa igihe kinini ahantu henshi hatandukanye, si hano gusa kuri YouTube channel ubumuntu buhesha ubugingo, kizagenda gitambuka no ku maradiyo atandukanye, by'umwihariko kuri radiyo Umucyo 102.8 FM, kizagitambuka buri gihe ku cyumweru saa 4 kugeza saa 4:45. Twinjiye mu mwanya mwiza rero, n'ubundi tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana, tukinjira muri icyo kiganiro neza kugira ngo dusobanukirwe neza koko uburyo ubumuntu buhesha ubugingo. Ubumuntu bushobora guhesha umuntu ubugingo. Hari ubumuntu busanzwe, hari n'ubumuntu buhesha ubugingo. Nibyo tuzagenda tubisobanura ku buryo burambuye, ariko mbere ya byose muri kumwe na Pastor Minani Frodouard. Reka tubanze dusenga Imana. Uwiteka Mana nkuru, Mana y'ubuntu, Mana y'urukundo kandi Mana y'imbabazi nyinshi, mu izina rya Yesu Kristo twarakumenye, waratwimenyesheje kandi warakoze cyane, udutora amagana menshi y'abanyabyaha, uduha Kristo ngo aducungure. Ibirenze kuri ibyo uradutora tugira abakozi bawe, uduhishura ubwiru bw'ijuru, utumenyesha icyo umwana w'umuntu ashobora gukora kikamuhesha ubugingo. Abantu benshi bajya babyibaza ntibabisobanukirwe, bamwe bakibaza ko ubugingo ari ubuntu cyangwa ari umugisha kuzabubona, ntibamenye ko ari icyo bashobora gukora. Nyamara tugiye kwinjira mu kiganiro kizamara igihe kinini, ariko turinjira muri aka gace gatoya dutangiye uyu munsi, tukaba dutangiye kwigira hamwe no kugira ngo tuyoborwe n'umwuka wawe, dusobanukirwe neza icyo umuntu agiye gukora cyamuhesha ubugingo. Bana na buri wese uzakurikirana iyi YouTube channel, umuha umugisha w'uburyo bwose, umugisha umuntu wese uzabigira ibye kandi akabikunda, umugisha umuntu wari wese uzakwirakwiza ubutumwa agakora share ku bandi bose bakabasha kubukurikira, umuha umugisha utagabanije kandi umugisha mukuru wo kuzakubona, kuko umuntu wese uvomera abari nawe azavomerwa. Urakoze ko bikoze nk'Imana, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya, amen. Tugiye rero kwinjira neza muri iki kiganiro. Uko nababwiye, ni Pastor Minani Frodouard, nkaba ndi umupasiteri muri ADEPR. Ntabwo natinya kuvuga idini ryanjye ko ntacyo bitwaye, ntabwo nabaye pasiteri wo mu muhanda cyangwa utoraguye umuhanda. Nasengiye ku itariki ya mbere, nasengiye ku itariki 30 z'ukwezi kwa mbere muri 2016. Nibwo nasengewe ku nshingano yo kuba pasiteri. Nasengewe ari Imana ubwayo ibikoze, nasengewe ku mugambi w'Imana, kandi n'ubundi basenga basaba, ntabwo ari bo bagira abantu abapasiteri. Nta muntu ugira n'umupasiteri, ahubwo aramusengera. Kumusengera avuga ngo Imana ubwayo bari imugira pasiteri. Bivuga ngo iyo ibiganza by'abakuru biturambuweho, bo nicyo bakora no kuturamburaho ibiganza, hanyuma Imana ubwayo ihita itanga ubutware n'ubushobozi kuri uwo muntu, agahita ahinduka umushumba. Aka kanya tuvugana ndi umushumba, uko byamera kose uragiye umukumbi w'Imana, umukumbi w'Imana muri rusange. Niyo mpamvu niyemeje kuba pasiteri utavangura amadini. Nubwo ndi pasiteri muri ADEPR, ariko ndi pasiteri wakira abantu bose. Nubwo waba idini ryose waba usengeramo, ukifuza kunsanga, kungisha inama, ukifuza ko nagusengera, ukifuza ko hari izindi nama nakugira, ukifuza ko nkubera pasiteri, nabyemera. Ntagombere kubanza kuvuga ngo uwo nabera pasiteri agomba kuba ari umwadeperi. Oya, uramutse ushaka kuzabona ubugingo, ugasanga muri urwo rugendo ukeneye pasiteri wawe, kugira umupasiteri wawe
nabyo nabyemera nkakubera pasiteri, nkakubera umujyanama, nkagufasha ibishoboka byose. Igihe cyose wanyenerera nkaba ndahari, kuko n'ikimana yampamagariye, n'ikimana yantoreye. Ikinshishikaje, ikindaje ishinga nuko abantu babona ubugingo. Ntabwo nshishikajwe no kongera umubare w'abayoboke b'amadini muri ADEPR ngo nkuhamagare ngwino ubatizwe iwacu, ngwino wakirwe, ngwino tubanze tukwakire. Ibintu bisa no kurwanira abakiriya, bisa no kurwanira wajya ngo n'ubucuruzi. Ntabwo ari byo ndimo. Misiyo nahawe n'Imana ni misiyo ndende, kuko abazi ubuhamya barabuzi, wenda n'abatabuzi muzabukurikirana ko nenda kubutambutsa neza cyane, kongera kubutanga hano kuri channel. Ababuzi ngira ngo barabizi neza, abatabuzi bazabumenya. Ntabwo nahamagawe n'Imana mu buryo busanzwe, nahamagawe n'Imana mu buryo budasanzwe. Imana ihitamo kungira umuntu navuga udasanzwe, kuko ahisemo kungira igikoresho izagikoresha mu uko ishatse no mu buryo yifuza kubikora. Nanjye kandi narayemereye kuyibera umukozi. Ni muri urwo rwego rero n'ubundi tugiye kujya tuganira. Intego nyamukuru ni icyakorwa kugira ngo ubone ubugingo. Hagomba kugira igikorwa. Idini rye ryose wasengera mu buri wese, hari indirimbo tujya turirimba ngo umuntu wese aba wejejwe mu idini rye. Kristo namara kuza aje gutwara itorero rye no kuzabona ubugingo, muraza gusanga nta namwe havugwa amadini. Ntabwo hazavuga ngo abasengaga gutya, abasengaga gutya. Nubwo benshi bagenda mu bashinga amadini bagiriya iturufu bakangisha bakavuga ngo iyo utayishoboye ntiwazabona ubugingo. Ariko kandi biriya ni ibikabyo, kuko ibyo nabyo ushobora kubikora utagomeye no kujya mu idini yabo. Ikindi nuko wakora ibyo umwuka w'Imana gutegeka kurenza uko wakora imihango n'amabwiriza y'idini, kuko twaje gusanga n'ubundi amabwiriza y'amadini n'ibindi nk'ibyo byabwo bitageza umuntu mu ijuru. Icy'ingenzi ni ijambo ry'Imana, icy'ingenzi no kuyoborwa n'umwuka wera. Niyo mpamvu tuzajya tugana ijambo ry'Imana, hanyuma ufite n'icyifuzo cy'umwuka wera nzajya musengera, mfata ibihe byo gusenga nk'uko Imana yabintegetse. Ariko icy'ingenzi ni uko abona uburyo bwose bushoboka bwamugeza ku bugingo. Murakoze cyane. Reka rero ntatinze mbabwire iki kiganiro. Ni ikiganiro kizafata igihe kinini cyane. Nakurarikira ko utazagicikwa. Buri gihe ujye uhora, byaba byiza ukoze subscribe, bitari bya bindi byo gushaka bavuga ngo harimo amafaranga nye nta nayo nzi ko ntabyo nayo nabona. Ahubwo impamvu ni iyihe? Nuko iyo umaze kwiyandikisha gukora subscribe, bituma umuntu iyo ashyizeho ikiganiro ako kanya uhita ukibona. Bivuga ngo rero kubikora inyungu uzabikuramo ni iyihe? Nuko uko nzajya ntambutse ikiganiro uzajya uhita ukibona. Nimara uhita ukurikizaho cya kintu, ku buryo bishobora kuzamara hafi amezi 6 ari ikiganiro kimwe gusa turimo, ikiganiro cyitwa ubumuntu buhesha ubugingo. Icyo kiganiro kizaba gifite ibice byinshi, ingingo nyinshi. Byaba byiza rero nta ngingo nimwe gucitsa. Abantu bajya bafata igihe kiri cyo gukurikirana filme, ugasanga arifuza kumenya agaseri kasohotse, seri ya mbere naribonye andashaka kureba iya kabiri. Ni byiza, nabyo ni uburyo bwiza bwo kwigisha, ndetse natwe dushobora kuzabukora, cyane cyane ko icyo turimo kwigisha nicyo ushobora no kugikora muri filme, nayo ukagenda uyishyiraho wigaho kugira ngo abantu babigishwe mu buryo bwinshi butandukanye. Ariko urumva niba umuntu ashobora gufata seri agahora yifuza ngo ese igice cya kabiri kizasohoka ryari, akahora afite amatsiko, agahora yibuka umunsi n'itariki, cyangwa agahora akiyandikisha sabone cyangwa se subscribe kugira ngo arebe yuko n'ikizaza kitazamucika. Uko niko nawe bigukwiriye, nicyo wagakoze, nicyo cyakubera cyiza. Nawe no kwiyandikisha kuri YouTube channel, igihe cyose dushyizeho iki kiganiro ugahita ubibona, ugahita ugikurikirana hakiri kare, kugira ngo batazagira ibiganiro bigucika. Noneho cya cyigisho kizamara amezi 6 kizagende byibuze ari uruhererekane, ku buryo uvuga neza ugikurikirana kuva ku ntangiriro kugeza kirangiye. Yesu rero abaho umugisha. Murakoze cyane, ndabashimiye cyane rwose. Imana ibaho umugisha. Reka rero dutangire twinjira neza mu kiganiro. Mu minota mike turi gukoresha, kuko ntabwo tuzadushyiraho ikiganiro kirambiranye. Tuzajya dushyiraho ikiganiro kigufi gishoboka kitarambira abantu, kuko urumva ko turacyafite umwanya wo kukiganiraho cyane, wo kuganira. Ndagira ngo tubanze dusome umurongo muri Bibiliya, umurongo ukomeye cyane uzajya tuyobora haba mu gihe cyose tukiri kumwe. Ni umurongo tuzajya dusoma
igihe cyose duhuye n'uwo murongo tuzajya duheraho, kuko niwo murongo mukuru muri iki kiganiro, ari nawe uzagenda tuyobora. N'indi mirongo yose tuzasoma izaba ishingiye kuri uyu murongo tugiye gusoma. Uyu murongo byaba byiza ugize uwawe ukawuzirikana, umurongo ukakuyobora mu buzima bwa buri munsi, kuko ari umurongo wavuzwe n'Imana kandi ari umurongo ukomeye cyane ubasha guhesha ubugingo uwukurikiye. Uwo murongo ni Matayo 7, Matayo 7 umurongo wa 12. Nsubiremo, Matayo 7 umurongo wa 12. Haranditse ngo, nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose muba ari byo mubagirira namwe, kuko ayo ariyo mategeko n'ibyahanuwe. Haleluya. Uyu ni umurongo mukuru cyane. Ni umurongo mukuru cyane ukubiyemo byose. Donc iyo usomye ukawumva neza, usanga ari umurongo ukubiyemo Bibiliya yose uko yakabaye. Bibiliya yose. Ni nayo mpamvu uze ngo dushobora no kuwiga n'umwaka wose, dushobora no kwiga n'amezi 6. Ari uyu murongo duheraho, indi mirongo yose ikaza ari yo ngwije kunganira. Bivuga ngo umurongo tuzajya tuganiraho n'uyu, hanyuma turebe indi mirongo iwushyigikira muri Bibiliya yose. Ni ukuvuga ngo mu bitabo by'amategeko n'ibitabo by'ubuhanuzi n'isezerano rishya bose bagaruka kuri uyu murongo. Bivuga ngo bagenda bunganira uriya murongo. Ni nacyo gituma Yesu ariko abisobanuye aravuga ngo, kuko ayo ariyo mategeko n'ibyahanuwe. Bivuga ngo ibitabo by'amategeko n'ibitabo by'ubuhanuzi byose bikubiye muri uyu murongo. Bivuga ngo tujya tuganira buri munsi, tuganira cyangwa buri gihe uko dushyize ikiganiro, nta kindi tuzaba turimo tuganira, tuzaba tuganira kuri uyu murongo. Hanyuma uyu murongo uzajya udufasha kubona indi mirongo, kugira ngo dusobanukirwe neza koko ko uyu murongo ariyo mategeko, ari nabwo buhanuzi Imana yatanze. Ndabashimiye rero, Yesu abaho umugisha mwinshi cyane. Ndizera ko muzagenda murushaho gukurikirana ikiganiro, ndizera ko muzagenda murushaho kugikwirakwiza, sharinga abantu benshi bakakibona, kuko birakwiye ko abantu b'Imana babona ubugingo. Birakwiye ko tuva mu mihango y'idini, ugasanga abantu ni abanyamadini gusa, ari ugasanga nta bugingo bafite muri bo, ugasanga abantu babaye inyamaswa kandi barabatijwe bari mu madini. Ejo nayo ndimo nganira n'ababyeyi twaganiriye, nayo nasuye mu